Заворінща. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Muzamura amaboko duhoberane. Haleluya, haleluya. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ntakiruta Imana Theonest. Ndi pasteur. Nkora umurimo w'Imana nkukorera hano. Imana yacu nishimwe. Mbere yo kugira icyo mvuga ndabanza nshima Imana. Imana yacu ni umukozi w'umuhanga kandi wavuga ibyiza dukorera ntabwo yabirangiza. Nshimye Imana rero ku giti cyanjye kuko yankoreye ibikomeye, yankuye hakomeye aho umwana w'umuntu atagombaga kumvana. Hari igihe nabonaga ngoswe n'igicu, nabonaga ngoswe n'ibibazo, mbona ngoswe n'ibintu bimpambiriye iminyururu, ariko Yesu arambohora mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nimumfashe tumuhe icyubahiro. Icyubahiro ni icya Yesu kuko aragikwiye mu isi ndetse no mu ijuru. Tugiye kusangira ijambo ry'Imana, iminota yo ibigenda, nagira ngo ijambo ry'Imana riri butuyobore uyu munsi ni ijambo ry'Imana dusanga mu kuva bice 14 n'umurongo wa 15 ndetse no muri Matayo ibice 11 n'umurongo wa 6 wonyine. Tabo cyo kuva bice 10 ni bice 14 murongo wa 15. Ahandi ni muri Matayo igice 11 hanyuma n'umurongo wa 6. Kuva abahageze haranditse ngo Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye untakira, bwira abayisraheli bakomeze bagende. Muri Matayo ibice 11 ku murongo wa 6 aravuga ngo kandi hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha, Imana idufashe kandi tugirire neza. Niba mutarahagera murabumba Bibiliya, ntabwo ari amagambo menshi ariko afite ireme, harimo ikintu. Ngo Mose atambikishwa no kureba igihuru cyakumuriro, ageze iruhande rwacyo ngo yumve ijwi rivugiye muri icyo gihuru cyakumuriro riramubwira ngo kwetu uri inkweto, kubera kuko aho ngaho ugeze arahera. Yesu nashimwe. Nagira ngo rero umukristo wese wageze hano, umunyamasengesho wese wageze hano, akweture inkweto kuko ahangaha turi arahera. Ahangaha turi nahera uwiteka. Uwari ufite ibimugose, wari ufite ibindi atekereza, narabishyize ku ruhande kubera kuko ahangaha turi nahera. Kandi ijambo ry'Imana naryo ni iryera. Intego y'ijambo ry'uyu munsi iravuga ngo bwira abantu banjye bakomeze urugendo. Bwira abantu banjye bakomeze urugendo. Burya iyo umuntu afashe urugendo, iyo umuntu agiye mu rugo rwe agafata amazi agakaraba akambara neza agafata isafari abafite aho ajya. Kandi iyo umuntu afite aho ajya, aho aturutse naho ngaho abari, ariko abashaka kugira iyo ajya. Noneho iyo umuntu aza aho avuye akamenya niyo ajya, kugenda mu rugendo biramworohera. Ntabwo aba ameze nk'umuntu ufashe urugendo atazi iyo agiye, ariko iyo uzi iyo ugenda birakorohera. Kandi nta muntu ufata urugendo adafite impamvu imujyanye. Nagira ngo twihute tuvuge kuri uru rugendo. Iyi nkuru tugiye kuvuga ni urugendo rw'Abayisraheli bava mu gihugu cya Egiputa bajya mu gihugu cy'i Kanani Imana yari yarabasezeranije. Aba bagabo n'abadamu n'abana, Bibiliya itubwira ko bagiye mu gihugu cy'Egiputa ngo bamarayo igihe kirekire cyane. Bamazeyo imyaka 430 bakora ubucakara. Icyo gihe rero igihe Yosefu yari amaze gupfa, umwami Farawo n'abantu be babakoresheje ubucakara bubamerera nabi ku buryo bukomeye. Bamaze kumererwa nabi hanyuma batakambira Imana yabo. Ariko nagira ngo mbibutse ko aba bantu bari abanyamasezerano. Hari isezerano Imana yari yarasezeranije Aburahamu, iramubwira ngo nzakugwiza, ngo nzakugira, ngo uzaba sekuruza w'amahanga yose, ngo kandi nzagutuza mu gihugu cyagutse, nzagutuza mu gihugu cy'i Kanani. Ayo ni amasezerano Imana yagiranye na sekuruza wabo Aburahamu. Ariko igihe kiragera, kubwo ibibazo Abayisraheli bakurikira Yosefu mu Egiputa. Bagezeyo bamererwa neza, biri tubwira ko bamerewe neza,
hanyuma Yosefu amaze gupfa bahura n'ibibazo muri urwo rugendo rwabo muri ibyo bibazo byabo rero Bibiliya itubwira ko batakambiye Imana Imana yumva gutaka kwabo ihamagara Mose iramubwira ngo numvishe gutaka k'ubwoko bwanjye ngo genda ubakure mu gihugu cya Egiputa ubajyane mu gihugu cy'amasezerano Yesu nashimwe cyane haleluya nagira ngo buri muntu wese yumve izo nkuru kandi azumve muri iki gihe turimo kuko natwe turi mu rugendo turava mu Egiputa kandi turagisiyoni nuko ngo bamaze gutakambira Imana yabo ituma Mose ajya kwa Farao kujya gukurayo ubwoko bw'Abayisraheli ntabwo ndi bubitindeho cyane noneho bageze mu gihugu cya Egiputa aho ngaho agerageza ibishoboka byose abwira Farao kugira ngo ubwoko bw'Abayisraheli bugende ibitangaza byagiye bikorokera imbere ya Farao murabizi ariko kubera kuko Farao yari yinangiye umutima arakomeza arawinangira nuko igihe kigeze Bibiliya tubwira ngo ku gitangaza cya cumi Farao na Mose bareba nimbona nkubone Mose agarutse kumubwira ngo rekura Abayisraheli bagende aramukanga aramubwira ati ndagira ngo wa mugabo nkubwire uve imbere yanjye kubera kuko niwongera kuboneka imbere yanjye ndakugirira nabi ntago nifuza kongera kukubona mu maso yanjye Farao aramusubiza ati ibyo uvuze koko nibyo ntabwo nzongera kugaruka imbere yawe kubera kuko Imana yari yarangije gufata umwanzuro uko Abayisraheli bataha nuko cyago cya cumi kigera ku banyayiputa cyangwa se ku banyamisiri hanyuma Farao n'abantu be barekura ubwoko bw'Abayisraheli buragenda Bibiliya itubwira ngo bava mu gihugu cya Egiputa ngo hari inkingi y'igicu yabagendaga imbere hanyuma ikagenda ibamurikiye ibereka inzira bakwiye kunyuramo navuze ngo iyo umuntu agenda agomba kumenya iyo ava akamenya niyo ajya kandi akagira intego yaho agiye n'ikimujyanye noneho ngo baragenda barakomeza baragenda hanyuma Farao n'abantu be bicuza icyatumye barekura ubwoko bw'Imana hanyuma barabakurikira ngiye kugera kuri wa murongo nagendereye ngo barabakurikira babasanga hafi y'inyanja itukura ngo nuko ubwoko bw'Abayisraheli buga aho bwari buganditse hakuno y'inyanja ngo bitegereje inyuma yabo basanga hari ingabo za Farao hanyuma barebye iruhande iburyo n'ibumoso basanga hari imisozi barebye n'imbere yabo basanga hari inyanja hanyuma bahindukirana Mose baramubaza bati watuzanye hano gukora iki muri Egiputa ntamva zari ziriyo batangira gutakamba batangira kuvuga batangira kureba nabi Mose nuko ngo Mose areba Imana abwira Imana atakira Imana amaze gutakira Imana Imana iramubwira ngo Mose kwa wa murongo wa 15 Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye untakira arabwira ngo aramubwira ngo bwira Abayisraheli bakomeze bagire gute haleluya Niki gitumye untakira? Niki gitumye ugira amaganya? Niki gitumye ucika intege? Niki gitumye unamuka kandi waravuganye nanjye? Ari njye wakubwiye ngo genda ukure ubwoko bw'Abayisraheli mu Egiputa. Bwira Abayisraheli bakomeze bagende. Mana yacu nihabwe icyubahiro. Bwira mugenzi wawe uti komeza urugendo. Nubwo imbere yacu hari ibikomeye, nubwo imbere yacu hari inyanja itukura, nubwo imbere yacu hari ibibazo, nubwo ibitubuza kugenda ari byinshi, ariko bwira mugenzi wawe ngo komeza urugendo, Yesu ari kumwe natwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ngo bwira Abayisraheli bakomeze bagende. Bwira Abayisraheli bakomeze bagende. Izo ngabo za Farao ziri inyuma yanyu zibakurikiye. Ntago muzongera kuzibona ukundi. Bya bindi Mose yavuganye na Farao bigiye gusohorera ku Banyegiputa. Bibiliya tubwira ngo Mose arambura inkoni hejuru y'inyanja. Inyanja icikamo kabiri Abayisraheli bagenda nk'abagenda ku butaka. Yesu wacu nashimwe. Icyagaragaraga nk'umusozi, icyagaragaraga nk'ikibazo imbere yabo, Imana iragikemura. Inyanja itandukanamo kabiri Abayisraheli baragenda barambuka. Nubwo imbere yacu hari za bariyeri, nubwo hari ibibazo bitugoye, ariko Imana yacu irashaka kuducira inzira, nidukomeze tugende. Humura, humura witinya.
ngo barambuka mwe barimo kwambuka ngo yankingiye bagendaga imbere hiti baje inyuma bibabera umurumuri abanyegiputa ibabera umwijima nuko ngo barambuka iryo joro ryose barambuka bamaze kugera hakurya Imana ibwira Mose ngo ngera urambura inkoni yawe hejuru y'inyanja abasesenguzi ba Bibiliya baravuga ngo buriya ingabo z'Abayisraheli bamaze kwambuka bageze hakurya ingabo imwe ya mbere yo kwa Farawo yari itangiye kugera ku nkombe ishaka gusingira igitsi cy'Umuyisraheli iya nyuma igeze neza mu mazi hasi hanyuma Imana yihesha icyubahiro abahita arambura inkoni hejuru y'inyanja babandi babanzi bose bari bakurikiye ubwoko bw'Imana abanyegiputa ntibongera kugaragara imbere y'Abayisraheli Yesu wacu nashimwe urugendo rw'Abayisraheli rurakomeza nagira ngo nkubwire ngo aba Bayisraheli nubwo Imana yarabahaye umugisha yari yarabasezeranyije kugera mu gihugu cy'i Kanani ariko ntibigeze babura na rimwe guhura n'ibibazo mu rugendo bagendaga baragiye bageze no hakurya mu butayu Bibiliya itubwira ngo bahazerereye imyaka 40 mu rugendo bagomba kugenda igihe gitoya bagiye bahura na za bariyeri bagiye bahura n'ibintu bibatangira bagiye bahura n'ibibaca intege ariko kubera ko hari ikimana yavuganye nabo Imana yabagiriye neza ikomeza kubana nabo bayitakira ikabwira Mose ngo bwira abayisraheli bakomeze bagire gute bagende Yesu nashimwe Imana yacu nituyitakira izatwumva niduhura n'ibitugoye niduhura n'ibiturusha niduhura n'ibiduca intege mwabanyamasengesho mwe urugendo rurabandanije wa mugani wa murundi nimuze dukomeza urugendo nubwo imbere yacu hari ibiturusha n'ibitugoye ariko ibyo byiguca intege komeza ugende Yesu wacu yiteguye kugutabara Abayisraheli baragenda bakomeza urugendo bageze mu gihugu cyo mu butayu batangira kongera kunamuka mu nzira ntabwo abantu bajya babura ibibarushye ntabwo bajya babura ibibasitaza ntabwo bajya babura ibibaca intege hanyuma ariko iyo Bibiliya tubwira ngo iyo abantu bibutse ubushobozi bw'Imana iyo bibutse uko Imana ishobora byose iyo bibukaga ko hari icyo yabakoreye bakibuka ibitangaza yakoze imbere y'umwami Farawo bakibuka ukuntu inyanja yatabutsemo kabiri bakambuka bakongera bagasubira ku rufatiro bakongera bagasubira ku gicaniro bakongera bagasubiza agati b'impembero bakongera bagatakira Imana yabo yarabumviraga ikababwira ngo ubwo mungarukiye nanjye ndabagarukira kandi ngiye kubaha umugisha Yesu wacu nashimwe Mana yacu yanga ibyaha ntabwo yanga abanyabyaha niyo ibyaha byacu byatukura tukutuku yiteguye kutugirira neza ikaduhindura nka shereki Yesu nashimwe Mana yacu ntabwo inegurizwa izuru abayikoreye bagakora ibyo gukiranuka ijuru yararidusezeranije kandi zariduha hari ibyo umwana w'umuntu ataguha hari ibyo umugore wawe ataguha hari ibyo umugabo wataguha ariko Imana yacu ishobora byose izi n'urugendo tugenda nta wayikoreye ikorera amaboko nibuka rimwe mu rugendo intumwa za Yesu ngo bari barimo kugenda bageze ahantu inzarira bica baca amasaka barabakubita hanyije barakomeza baragenda bahura n'abafarisayo barabambura abandi bababwira amagambo y'urucantege hanyuma ngo muri izo ntumwa harimo umugabo bitaga Petero rero ngo yari umuziroti yari umunyembaraga yagandukaga vuba ariko no kugwa kwe kwari yagwaga vuba nuko ngo yitegereza Yesu arangiza aramubwira ati mwami reba ibibazo byose tugenda duhura nabyo urabizi twari abarobyi twafataga inshundura zacu tukaroba tugatunga imiryango yacu twabandi wabavanye ku miso abari abasoresha buri muntu wese yari afite ibyo yakoraga ko twaretse ibyacu byose tukabisiga tukagukurikira arangije yari yanamutse da arangije aramubaza ati Yesu uzaduhemba iki rwose tubwire wa mugabo we turabizi kanzu yawe nta rutera nta numufuka kandi badukubita ureba ugaceceka none ko twasize ibyacu tukagukurikira uzaduhemba iki nawe icyo kibazo wakibaza ugera aho bikomeye bimaze kukugora ukibaza ibihembo Imana izaguhemba nuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo Yesu aramwitegereza
amaze kumwitegereza aramubwira ati Petero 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 ati karame ati Petero aramubwira ati karame atumva ibyo mwasize kubera nge ibyo mwasize kubera nge nzayiba kuri inshuro zingahe mubivuga cyane ngo inshuro zingahe mana yacu nishimwe ibyo mwasize kubera ngewe nzabiba kubira inshuro ijana ariko kandi ikigeretse kuri ibyo nzaba hano ubugingo buhoraho haleluya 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 ibyo bintu abana b'abantu babiduha ariko icyo abana b'abantu bataduha ntago baduha ubugingo buhoraho nuko nuko Petero asubizwamo intege arongera akora umurimo ibyo twasize bana bacu twasize imirimo yacu twigomwe ibyo twagomba gukora uyu munsi kubera gukurikira Yesu azabidukubira inshuro ijana kandi kigeretse kuri ibyo azaduha ubugingo buhoraho Imana yarengeye abayisiraheli mu gihugu cy'ubutayu Imana ikabarengera mu Egiputa ikabambutsa inyanja itukura ikabambutsa Yorudani ikabajyana mu gihugu cy'amasezerano ntabwo izabura kuduha ibyo yadusezeranije Bibiliya iratubwira ngo ubwo itimanye umwana wayo izabura ite kumuduhana n'ibindi byose mwebwe nimukomeza urugendo kubera kuko urugendo rurabandanije nubwo mubona imbere bikomeye nubwo mubona hari za bariyeri nubwo mubona hari ibyo urebuka buri bisubizo ariko Yesu wacu niwe gisubizo ngo nanone ngo Petero ageze kwa Koronelio ubundi ngo agakiza karaba k'abayisiraheli hanyuma ngo Koronelio yatuma kuri Petero aramubwira ati ngwino mwuka ya Imana yakuntumyeho ahageze rero tangira ko hanyuma ari yarinjira maze kwinjira Koronelio aramubwira ati tubwire iki Imana yagushyize ku mutima kugira ngo tubwire nawe yarategereje icyo Koronelio yamubwira hanyuma Imana ikorera muri Petero atangira kwigisha ababanyamahanga hanyuma arabigisha ngo arabigisha ababwira gukomera kwa Yesu ababwira gukomera kw'Imana ababwira imbaraga z'Imana ishobora byose ngo abanyamahanga kwa Koronelio bose ngo barabyumva bamaze kubyumva ngo buzura umwuka wera batangira kuvuga indimi nshya batangira kwiterera hejuru ngo batangira kumva ubuntu bw'Imana buri muri bo ngo hanyuma arangije arareba arava ngo mbonye ko Imana yacu itarobanura abantu ku butoni aravuga ngo abayubaha bagakora ibyo gukiranuka bose igira gutemwe irabemera ngo abayubaha bagakora ibyo gukiranuka irabemera Imana yacu ntabwo irobanura ku butoni Yesu ashimwe cyane iza kurobanura abanini abahorosi byari kugenda bite iza kureba abazungu abirabura twari kujya hehe ntaho ariko abubaha uwiteka bagakora ibyo gukiranuka Imana yacu irabemera Imana yacu nishimwe cyane yemwe bene data nimukomeze urugendo mwicika intege nagira ngo nongere mbaho urundi rugero rw'umuntu wacitse intege kandi yari umuntu ukomeye cyane Yesu nawe amuhamiriza twasomye hariya havuga ngo hahirwa ngo kandi hahirwa ibyanjye bitazagira gute bitazagusha ariya magambo yavuzwe na Yesu yayavuze kubera iki ngo umugabo bitaga Yohana yabaye integuza ya Yesu aramwigisha aravuga ngo ndijwe ry'urangurura mu butayu abwigisha Yesu aramuteguriza ateguza imitima y'abantu avuga ngo nibitegura umukiza agiye kuza igihe kiragera rero Yohana ahura n'ibibazo ngo ashyirwa mu nzu y'imbohe maze gushyirwa mu nzu y'imbohe icyo gihe ngo Yesu yari arimo kwigisha ngo yumvishe inkuru ko arimo kwigisha atuma bamwe mu bigishwa be arabwira ati nimugende mumumbarize ni wowe navugaga ni wowe nigishije cyangwa si wowe yarabitewe n'uko uburoko bugize gute yarabitewe n'uko ibahuye n'ibibazo ubwo bari bamukubise amapingu nta niba ari amaguru n'amaboko ntubimbaze ariko bari bamukanyaze uburoko bumuriye atangira kunamuka kandi yigisha yaravuga ngo ngiye ubwanjye ngo ndimo ndabateguriza ngo hari umuntu uzaza inyuma yanjye ngo ntabwo nabasha no gupfunda udushumitse inkweto ze siko yabyigishije arangije hanyuma rero atuma kuri Yesu gutyo Yesu bamugezeho barabimubwira bati Yohana uburoko bwamuriye none banguka umutabare
arifuza ubutabazi buturuka iwawe mugirire neza rwose umuvanye muri we yatekerezaga ko Yesu kubera ko yarazi imbaraga ze agenda agahita amuvanamo direct akamubwira ati va mugende nuko bamaze kubimubwira amutumaho ikibazo cya igisubizo kiri filozofike arabambwira tumva nimugende mumubwire mumubwire icya mbere mumubwire ibyo mwagize gute ibyo mwabonye ibirema biragenda impumyi zirahumuka bipfamatwa ibirumva abakene barabwirizwa ubutumwa bwiza ibintu byose biragenda bikoreka mugende mumubwire ibyo mwagize gute ibyo mwabonye icyo yarateze kuri Yesu ako kanya ntiyahita kibona hanyuma abigishwa bamaze kugenda abasigaranye nabo ati rero hahirwa ibyanjye bitazagira gute bitazagusha atangira kubabwira kuntu Yohana yari umutoni mu babyawe n'umwana w'umuntu nta n'umwungana nawe ariko hahirwa ibya Yesu bitazagira gute bitazagusha winamuka kubera ibibazo kubera ingorano uhuye nazo hahirwa ibya Yesu bitazagusha nibwo utangaze ushobora kuba ufite ikigeragezo kiri imbere yawe kandi usenga iminsi yose nibigutangaze ushobora kuba ugendana n'igishakwe kandi Yesu wawe akubwira ngo ndi kumwe nawe ahora akubwira ngo ndaje nzakugirira neza Imana rero ikorera igihe imbere y'igihe si igihe n'inyuma y'igihe si igihe igihe kigeze Imana igira gute irakora ntabwo Imana igitinda nta nubwo itinza amasezerano nkuko benshi babitekereza ahubwo igira ngo ibigira ngo abasigaye nabo bagire gute bigire hino bayisange hahirwa ibya Yesu bitazagusha Yesu nashimwe cyane ntugushwe n'ibyo ubona ntugushwe n'ibyo wumva ntugushwe n'abakobwa bambaye mini ntugushwe n'abagabo batagira umutima ntugushwe n'ubukene ufite ntugushwe ndetse n'ubukire ufite n'amafaranga uziko ne aragira n'ibisubizo bigusha n'ibisubizo hari igihe abantu bagera mu bisubizo nabwo bakagira gute bakibagirwa Imana ibyo nabyo ntibikugushe Yesu nashimwe nta kigeragezo kiri imbere yawe kirenze ukwizera ufite gusa hahirwa ibya Yesu bitazagira gute bitazagusha isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka ariko biriya tubwira ngo ubwo itimanye umwana wayo izabura ite kumuduhana n'ibindi byose mubanze Imana imbere ibindi byose zabitwongerera abantu rero ntago bamenye icy'ingenzi muri uru rugendo bibagirwa icy'ingenzi abantu tubanza kwiyitaho tukita no kubacu hanyuma tukita kumana nyuma nagira ngo mbahe urugero rufatika iyo iteka ryose abantu basenga ku mugoroba barangije imirimo yayo cyangwa se bakahita bagenda ibintu bakarekera aho ngaho ariko nagira ngo nkubwire ibintu byose bitarimo Imana ni zero hari umuntu umwe ugeze yatubwira ngo nujya gupagasa ukabona amafaranga ujye wandika zero ndaza kubireka muri Bibiliya hanyuma nubyara umwana wandike zero nicyo uzabona cyose cy'inyungu cyangwa imigisha wandike zero kubera kuko wowe izero amazero yose iyo yateranije abangahe zero guteranya zero yenda abe nk'icumi ni kangahe aha Imana nibaho umugisha muri abanyamibare ariko noneho nubanza nubona nujya gukora ikintu ukabanza Imana ujye wandika rimwe hanyuma nurangiye gukora bya bindi bikurikiyeho wandike zero byabindi ntibizakubuza kwandika zero kuko umubwiriza yaravuze ngo byose ni iki ni ubusa icyo uzajya ugira uvuga uti iki ni ubusa kinini ugira uti ni ubusa ariko niba wabanjije Imana wandike rimwe iriya rimwe washyize imbere inyuma yaho hakaba amazero atanu ni kangahe rimwe inyuma yaho hari amazero atanu ni kangahe ni mubare neza n'ibihumbi ijana karabaye hari amazero atanu Imana iguha umugisha nuva ngo niwandika rimwe imbere inyuma ugashyiraho amazero atanu bya bindi byose wakoze birahita bigira valeri mu kinyarwanda valeri ni agaciro Imana nibaha umugisha ibyo wakoze byose mbere y'uko ubanza Imana bizaba bifite agaciro ariko nubanza ibyo byose Imana ukayishyira inyuma ubwo ni ukuvuga ngo nubanza ibyo byose hanyuma wabirangiza ku mugoroba ukibuka uti rekanya gushimira Imana ukavuga uti Imana nyagasani ubwo rimwe izajya inyuma rimwe izajya inyuma ya zero agaciro kazaba kagabanutse agaciro dufite nuko dufite Yesu nashimwe
tubanze imana ibindi byose tuzabyongererwa hanyuma ibyo dukora byose tubimenye ko agaciro dufite nuko dufite Yesu nigeze kujya ahantu mu ngando imwe hanyuma ngeze yo mbona umuntu urimo kutwigisha watwigishaga bya byose buri muntu wese uko twari dufite amanyenyeri atandukanye cyangwa mapete n'imbivuga inyenyeri ubona uhita mwirukankira mu gisirikare nagira ngo buri muntu wese yari afite icyakora hari kimana yamuhaye watwigishaga yayi nyine yari umwigisha ariko wabonaga yoroheje ariko twese aho twari turi wageraga imbere muri icyo gihe agifite ijambo buri muntu wese yaramupfukamiraga buri muntu wese akamuterera isaruti buri muntu wese akamuterera isaruti ariko naratangajwe nuko twayangije amahugurwa najya kubona nkabona buri muntu wese yambara icyubahiro cye imodoka ziraza abashoferi baraza ngiye kubona mbona wa mwesitarata cyangwa se wa mwari buri wese amusize aho ngaho bishaka kuvuga iki mpamvu twebwe dufite agaciro nuko dufite Yesu buriya rero ibintu bikujyaho usa gutyo kubera kuko ufite Yesu uwo ngo twamuhaga kubera kuko yari afite yari ari mu murimo iyo kimutse nabo barigendera Yesu kuri baramutse kuvuyemo Satani yakwahira Satani yakurya impamvu tugifite kano gasura nuko dufite Yesu Yesu wacu turimo arakomeye kubera kuko umwami wacu ntanegurizwa izuri iminota irimo iragenda reka turangiriza ahangaha ariko nagira ngo nkubwire ngo uri mu rugendo urimo ugenda uhuramo n'ibikurushya witeguye kubisohoka mute niki wizeye imbere yawe niki wizeye mu rugendo nagira ngo utekereze mu mutima wawe mu rugendo ugenda kugira ngo umenye niba uzagera y'amahoro hari ibizaba riyeri ugomba kubanza mu nzira hari ibirushya hari imisozi biruhanya ugomba kubanza ugasiga inyuma yawe ugakomeza urugendo kuko ugasingira ibiri imbere Yesu wacu yiteguye kudufata ukuboko nitugenda neza tuzagera aho dusiganirwa amahoro imana yacu nitugirire neza nagira ngo dusenge imana ariko mbere yuko dusenga imana abanza utekereze mu rugendo ugenda mbese ufite Yesu mbese mu rugendo ugenda mbese mu kazi ukorana na Yesu mbese mu bana bawe harimo Yesu mbese mu byawe ubanza iki imbere yawe twagira ngo tugusabe rero niba ari aho watsikiye bwira imana yawe ndaje imbere yawe kuko ijambo ry'imana yatubwira ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biri imbere yawe utagira gute utamenya bwira imana igucire inzira kugira ngo tuzabashe kugera i Kanani bwira imana igucire inzira kugira ngo tuzabashe kubona ubwo bugingo buhoraho bwira imana igucire inzira kugira ngo tuzabashe kugera imuhero kubera kuko urugendo ruracyakomeje kandi biturushya mu rugendo ni byinshi imana yacu nidufashe kandi tugirire neza baza umutima wawe wimbaza kuko twese turi mu rugendo kandi turimo turasiganwa none se kurimo gusigwa n'abafite n'abagenza amaguru ni munsi haje abagenza amafarashi cyangwa amamodoka uzabigenza uti igihe rero kirageze kugira ngo wishakire amavuta igihe kirageze kugira ngo wishakire imirimo igihe kirageze kugira ngo wicire ushake uko wazagera iyo ugomba kugera amahoro kubera kuko ibinaniza abagenzi ibyo biriyongera nawe rero shaka imbaraga muri aya masengesho shaka imbaraga muri aya masengesho saba imana iguha imbaraga temeye uyu munsi iravuga ngo unsabe icyo ushaka ndakiguha igihe kirageze kugira ngo usabe imana igukomeze muri uru rugendo Yesu wacu natugirire neza urashaka gukomera muri uru rugendo saba Yesu aguha imbaraga mushumba wacu yatubwiye ati ndagira ngo uyu munsi dusabe imana iduhe imbaraga tubashe kugira ngo turazarangiza aya masengesho amahoro imana izaduhe guhinduka imana izaduhe guca bugufi hari icyo wasaba imana kuko bariyeri yawe ntabwo ariyo yanjye bariyeri yawe siyo ya kanaka buri muntu wese afite bariyeri imubuza kugenda igihe rero kirageze uyu munsi ni uwo gutakambira imana kugira ngo itugirire neza reka tusabe umushumba yigire hino saba umushumba yigire hino buri muntu wese asenge ku mutima we abwira imana ngo mpe imbaraga zo kuzabasha kurangiza uru rugendo amahoro kuko ijambo ry'imana ryatubwiye ngo bwira abantu banjye bakomeze bagire gute bakomeze bagende bivuga ngo imbere haracyari urugendo imbere haracyari hari ibyo dusabwa kugira ngo turangize urugendo amahoro imana nidufashe kandi tugire neza duhaguruke dusenge imana duhagurutse dusenge imana Ungi mbere mani sumba byose ngindu mu nyane ginye mu
muri yisi ko ndumwimukira unjimbere mbere ngabinyigira mi wange mwa mundu tubirize mwisoko nyama Beri mamba, ijinunga ngana mwijuru, beri mamba. Senga Imana jambo rya tubwiye ngo bwira abisiraeli bakomeze bagende hari abantu bari bahagaze ndetse hari n'abari batangiye gutera marishariyeri hari n'abari batangiye guhindukira ngo basubire iyo bavuye ariko uyu mwanya Yesu abakomeze abafata ukuboko abagendesha ababera impamba mukomeze mugende mu izina rya Yesu murambure biganda dusenga Imana usaba Yesu ngo mfasha nkomeze ngende nubwo hari za bariyeri zari zindi imbere nubwo hari ibintu byambuzaga gutambuka hari ibintu byatumaga nshaka guhindukira ngo nsubire mu Egiputa ariko mfata ukuboko ngendeshe mwami kandi uzangeze ya mahoro data turagushimiye izina rya Yesu uyu ni umunsi mwiza twaje imbere yawe ni heza imbere yawe oh hari umugisha imbere yawe hari ibyishimo imbere yawe hari amahoro Mugaragu wawe yaravuze ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo tujye mu nzu y'Uwiteka turagushimiye kubwo ijambo tumaze kumva wabwiye Mose ngo nabwire Abisirayeli bakomeze bagende nubwo imbere yabo hari uruzi hari inyanja itukura ariko urababwira ngo bakomeze bagende ndetse urababwira ngo abanyegiputa bari babari inyuma babahiga ntago bazongera kubabona ukundi reka ibyahigaga ubwoko bwawe nawe ubihige ibyari bihagarikishije umutima oh ubikuzeho imbaraga z'umusaraba turakwinginze mwami Yesu kubw'ineza n'urukundo rwawe kubw'imbaraga n'imbabazi zawe uri Imana nyamana uri Imana ishobora byose uri Imana y'ubutware n'ubushobozi n'icyubahiro bakwiringiye ntibazakorwa n'isoni abafite bafite byose Jambo ryawe riratubwira mwami ngo siko bizaba mu bagutegereza uko ni kumwanditsi wa Zaburi ya 25 kuri 3 yavuze ngo siko bizaba mu ragutegereza nta uzakorwa n'isoni kiretse ava amasezerano ari nta mpamvu natwe turashaka kuguma mu masezerano turashaka kuguma mu ijambo ryawe turashaka kuguma muri wowe turashaka kugendana nawe no gufashwa nawe udufata ukuboko tugendeshe turinde imigambi y'abadayimoni mu izina rya Yesu uduhishe hafi ibiduhiga ukuri imana ishobora byose ibiduhiga bitubure kandi duhari mu izina rya Yesu kuko turi muri wowe kandi abari muri wowe ntateka bazacirwaho abari muri wowe ntateka bazacirwaho abari muri wowe bararinzwe abari muri wowe bazagera iwawe urakoze Yesu rero ngaho buri wese mufata ukuboko mugendeshe turinde kunanirwa nkuko Yesaya hanuye ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe ngo abasore bazagwa ngo ariko bategereza Uwiteka bazasubizwa mu imbaraga bazatumbagira mu kirere nk'ibisiga bazagenda be kunanirwa kuko biringiye Uwiteka urakoze mwami turagushimiye reka buri wese umuhe imbaraga buri wese umwambika amababa agende hejuru y'ibimuhiga buri wese mwami umukomeze waje mu nzu yawe udukomeze mu ijambo ryawe udukomeze mu mbaraga zawe urakoze Yesu turagushimiye ni wowe ugira icyo ukora ukakire mukagikomeza turagushimiye kugiye kuturemera amashimwe twirukanye ubwihebe muri riteraniro twirukanye amaganya twirukanye intege nkeya twirukanye umwijima mu izina rya Yesu
abantu banezerwe buzura umwuka wera bishingikirize ku ijambo ryawe ni ukuri kandi waravuze ko kuri ko tuzatubatura. Urakoze Yesu, turagushimiye, tugukomeye amashi, tukuvugirije impundu, turakunezerewe. Akira amashimwe n'icyubahiro, ganza kandi utegeke, shyirwa hejuru umwami, cyubahiro ni cye mu izina rya Yesu, amen.